haleluya. Haleluya, haleluya. Turashonje bene data, shituru musaraba. Twongeye kwishimira kubana namwe kandi turashonje muri hose kumigabane itandukanye. Yego tumegeranye, ni Fulgence mutabaruka kuri sheni yacu ya M Fulgence. Ndikumwe namwe data nawe yayebwe. Shalom bakunzi ba Kristo, nanjye nitwa Mbonye Mfurajean Damascene. Muri uyu mugoroba twifuje kubataramira kuri iyi channel ya Mfurujansi, hanyuma Imana ibahe umugisha kandi mubane natwe, mudukurikire, subscribe, share, like ndetse na comment. Abari mu mpande z'isi zitandukanye, muri uyu mwanya twifuza gukomeza kubabwira Imana. Imana Oh,
Narasigaye, yabari bitambo, nyemba narasigaye
data na muri chivelo kuwanya nuzatinye kuya timi wigorota tukavanti mawe bakushakira asino hejuru bazakurebesha maso ntibateze kukufata uwiteka imana nukuri ndagushima kuko wankuye mu magana y'abarimbuka ushimiye kandi kutare uburanga iyo ureba ubwiza njye mba narasigaye imiryango ikomeye njye sinari kubamo mbaraga cyangwa igihagararo ntibyari mu kudaboya iyo uza kubona amashuri njye mba narasigaye yabari ibitabo njye mba narasigaye iyo ureba imiryango ikomeye nyabari ibitambo njye mba narasigaye mananiza kugutabariza hera kusa ifata ibidafatika karema n'ibifatika abanzi bawe bose uzabashaka ubahure uzahindukira urusange babaye inshuti za gusa wowe haranira ku ijuru rikwemera neza kuruta kugaragara imbere y'abakomeye ananiza kugutabariza hera kusa fata ibidafatika karema n'ibifatika abanzi bawe bose uzabashaka ubahure uzahindukira usange babaye inshuti zawe gusa wowe haranira ku ijuru rikwemera neza kuruta kugaragara imbere y'abakomeye andikisha izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo kuko Imana yafashe nakugimburekura turashimira imana data wa twese karuhura samba itarumba giti cy'inganzamarumbo bw'ubwugambo bw'umugari umugenzuzi w'abasenzi ibyiringiro byacu bya none n'ejo imana itwitaho iturwanirira itureberaho aho tutareba idufashaho nta mufasha twari dusigaranye idusanga dusuherewe ikadususurutsa abadusanze bose bagasanganiza abandi ibyo yesu yasobanuye byari bisobanye tuyereje icyubahiro ndayikuragije uyihanga amaso uyitumbire niyo byiringiro byacu by'iteka turabashimiye nitwa Mbonye Frajean Damascene hanyuma dukomeje kunezerwa mu mitima yacu kubataramira tuzajya tugerageza gukoresha M Frujans mu channel ya official dushyireho Jean Damascene official kandi mugerageze kudushyigikira turashaka subscribe yanyu like na comment inama zanyu ni ingenzi turabakunda hanyuma Imana ibarinde Imana ibiteho bye bye.